Imbwa. None se chéri, weho nta nubwo duherukana, none nta n'ikintu wakoze, ubwo uri gutekereza iki? Ntabwo duheruka, uzi ko duherukana kuri phone. None se ubwo baga uri gutekereza iki igihe mbaga nakwakora? Chéri, ntabwo bizongera. Gusa byo nyine ndagukunda. Nanjye ndagukunda. None se ubwo Gukora ibicwa rucucu akura urukobwa rugira ubwenge kandi nakubwiye zamuka ibicucu nta rusore. None se chéri, biriya ni ibiki biri bariya banyuze hano? Wasanga ari umwana se. Isese akaba ari gutuka umwana kuri Bo icyo dukora rero, twiriwe turavuga nk'umugisha muke. Twiye. Twihenze ku bantu. Ujye utekereza. Umukobwa turahura nawe tumukunde. Ushobora guhura nawe ugasanga ni umusirikare ukaguhereza nyuma. Wahe nyoko, nacu ngasigara. Niwe kandi turi twaba turi guteretana twese. Tugenda, ariko wowe kuki ufite ubwoba? None ko amageragere twayimenyeye. Sibugane ngo twagiye. Twagiye, dukomeze. Ndipema, ndipema. Gusa ari umukara. Umva se, umva. Barata buriya. Nani biki? Nibagiye mugabo wese w'umukara biba. Ariko nyamara hari ibintu bisigaye birasa ntuzi ubwo hano hari ikintu biri kuhabona. Twagukunze mukobwa, rata twagukunze. Nakunze. Mubwire ibyo ari Mubwire byo. ubundi uyu arakubwira byose ukuntu twabivuganye turi kumwe. Ukunda rimwe gaturarongora rimwe ako kanya. Iki? Uyu yarakuroze nyine ngo uyu. Ibyo muri kuvuga ntabwo nshaka kubyumva. Uyu ngo yagu Uyu yagukunda. Nahise ndamenya ari uwuhe. Nyine uyu nako uyu yagukunda. Uyu yagukunda. Ntabwo ntusobanukiwe. Eh. Mana, muri abatesha. Umuntu yanagukunda akagutikura da. Nyamara uretse ubwo byaba biri muri byo bari kunyakara nyamara ibintu byacu byinshi bisigaye. Turi kubona ibintu byabaye ingaruka. Sazira imburagihe. Eh? Ni gusazira imburagihe. Tukujane. Tujyane. Nkaje arahavunda ndahaje. Aje he? Aje mu gikoni. Waba ukogwe kari mu gikoni. Ubundi tuvuge. Ngo iki? Mu Umwe gikoni. arahava undi ahava. Mbese dore uyaje guteka ntabwo yo na Nasi ko wiketse uzivuze iki? Buriya irunje bari nigeze. Akayabo ni ba nyoko. Yewe. Singegerara. Tereta nje nawe ndi. Garuka nari ngombwa ngo tugaruke. Wakwemera mwe. Mwemere sinemere iki? Ukuntu tutabyara umuneke. Eh, baratu. Eh, wari wabyifuje. Sigabana wari ubabonye. Ku ni ukubyara ni uguturaga. Nta rusoni. Buriya muhungu mubiri icyarimwe. Nasi papa nari mbizi ko nanjye ko. Hariya hepfo bwiye guki? Ngo nawe uzabona iki? Ubwo ubuhungu buriya butajya uri kubona bwambara nkawe. Nasi papa. Bwambaye kuriya nabi kurisha. Ni ukubyara ubusa pe. Zamuka. Wari ugwifashe gutya gusa. Ngabona ba. Niko sha we tonde we. Itonde, itonde, sha. Tonde. Wakutonde. Tonde. Usha muri mu. Eh, uragaramye bagushize ku giti. Oya, Bagiye kuyigutera. Gashire n'uruhare. Eh. Yewe, sha. Ndagukubita. Ubundi We muri mubi. Ushaka iki? Muri mubi. Ushaka iki? Ngo chéri, ngo nyine ngo urabona bazagutera inda, bati kukagarabisha ku biti. Oya, uyu ni chéri wanjye. Gashire n'uruhande uwo chéri wawe. Ngo ndagukundaga, ngo nzakubakiriza mu mutima ufite nawe se, ngo nzagucurika mu mpanga. Nawe rero ngo ugatumba ngo ufite chéri, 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 ibintu bya chéri, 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 chéri. Mugiye hese kandi Chéri, ugateraca twigende. ariko muri kujyana mugiye vuba hano muze mbabwire. Mugaruke. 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 Cyangwa tubarekere rimwe. Tubwire. Okay. Tubwire. Murifashe bakugaramishije ku giti. Ngo si impamvu zacu ubu na nyoko yarabyekerekeje abantu. Baraheka bara. Ingegera yakakiri muri mbunda. Kuntukira chéri ngo ni. Gashire uze wanjye agera. Basha. Muze basa. Basha. Muziko nje ndi mudugudu. Abaye ntabwo nyikaragaga hejuru y'urukuta. Shaka turuhura. Nta naco ngisandaza. Chéri, twigendere tubareke ibyabo tubwire. Mugiye, mugiye, mugiye. Muri mudugudu wambaraga amashusho abagabo. Bebe, twigendere. Mugiye, mugaruka ariko. Niwo dushaka. Kwivangira mu rugo. Iyi mbwa.